Reba nk'urubyiruko rwabutuye. Nanjye ndamutereta Ntabwo twinshi ni wowe ugezweho. Aha, ariko uri munini utansumira, dore ngino uza nahita ndihirima. No, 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 no. Inkoko ntabwo yaburana n'inka. Kwari ukugira nanjye nyine mbibwire. Si ukwisubiza abantu wambaye icyo kigofero. Fasha. Hari ikindi mwari mwibagiwe? Ntaco. Si wowe wavuze ngo burya ngo ni inama y'urubyiruko ngo I don't want peace. Kumva ibitekerezo. I want problems always. Ibitekerezo cyanjye nari navuze Uretse, nuko nari uretse, nababwiye uretse, bano uretse. bano nari nababwiye bano Ariko ngo bagire waburetse, nari waburetse. nababwiye baragira. Uretse wowe turi buze wicaye nabi. Bo kugira mbibwire nyine igihe banyita Cyuma. Uno muyobozi w'urubyiruko menya afunze mu mutwe. Ntago mfunze mu mutwe. Ufunze mu Ceceka nkubwire. Oya, wamfata muri telefone. Itonde nkubwire. Jesus is Lord. Rwa menshi ntaco. Ya ntarimo. Inama y'urubyiruko njyewe nshaka mfite nari mfite taranta Uretse yo ntabwo kubyina. twakugeraho. Ntimugire tuzi. Bahera ko uyu nguyu wa mbere ari kuvuga icyifuzo cye. Musore, ni kihe cyifuzo cyawe cyo waba ufite mu mutima wawe? Ayé mi tèmi bá mi. Ariko se iyo umurebye dushaka kwiyubaka nk'urubyiruko, iyo umurebye ubona udasa nk'ukorora inkoko. Apostle, we hear of this. Wagishobora. Oya musore, reko nguwo we vuga icyifuzo cyawe. Icyifuzo cyane ni icyo kwigurira inka nkayorora. Ufite amafaranga se? Muzayampa. Tuzayaguha. Nta kibazo. Ushinzwe iki? Ushinzwe iki? Igice kirarangira. Icyo ngicyo byo tubiveho, ndi kumva uri ingurube. Weho. No, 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 no. Ese wa muyobozi we, wa muyobozi we, wowe ko ntacyo ushoboye. Ugutuka abaturage waturemesheje inama. Wewe wenda guforoma kubaje igitekerezo cyawe nawe ko wagira ngo warakenyutse. Ceceka, uyu ndamuforoma ziba. Tezi ọmọ wa. Yego, igitekerezo yewe nuko twakizwa tukaja tujya gusenga. Akira. Ibiribwa se barabiryaga mw'iki kinyejana turimo? Jesus is Lord. Ntarebe ndaho ntarababwira. Ko nawe wikise imvuzi imvuzi. Wari ugukora iki aho ngaho uri kwandika mesaje? Wanyanyura amasaro. Aho uri kwandika Wanyanyura mesaje? Mureke, mureke. Aho uri kwandika mesaje? Dore isi irikoreye, mureke. Uri kuvuga ngo ndi kuvuga, wowe uri kwandika mesaje kazi. De ntacyo ratavuga niho ugezweho. Ni igitekerezo mfite cyo gutoragura igikapu cy'amafaranga nkinyingira. None se uri Anasereba. kubivuga? Nise uzaba wagitaye we. Bo wowe icyifuzo cyawe twacyumvishije. Ariko nawe Ariko nawe ukunda gukankamira abantu kukunanga. Ugezweho nkubwire, icara. Vuga. Ubundi si cyo kigezweho. Abantu bagufi bagira amahane. Ntabwo wowe icyifuzo cyawe No, no, no. Ufite amagambo menshi. Uyu Ni ni icyo kwikorera Nari bivuga ifumbire. icyifuzo Ni cyawe. icyo kwikorera ifumbire. Bose wambabariye. Yayanka ye uriya muhungu. Wowe icyifuzo cyawe Wowe ni iki? barakubwira. Naje kwikorera umucanga nuko Ah, narababwiye. None wowe icyifuzo ubwenge cyawe buba. weho. Ni ukwikorera Wowe ufite umucanga utugambo twinshi ni wowe ugezweho. Aha, ariko ubwo uri munini utansumira, dore ngana ngino uza nahita ndihirimira. Ubundi inkoko ntabwo yaburana n'inka. Wakabimenya igihe cyose Wowe icyifuzo wavugiye. cyawe ni iki? Wakabimenya igihe cyose wavugiye. Icyifuzo wikoraho. Ariko se si y'umuyobozi n'iyawe? Icyifuzo cyanjye numva nzaba umuhinzi nkaja ndakeza we. Uko umushaka. Nkaja ndakeza No, we. no, no, no. Nzabashyira no muri kanuza shaka. Wowe icyifuzo cyawe? Icyifuzo cyanjye ni uko nagura amamodoka na za moto nkagusunga n'ubukire. Kansumbye. Rich ones and cup of Ushaka. Ntabwo mbaye umukire nka Wowe icyifuzo cyawe? Yanjye nuko naba munini nkajya nkora nawe nkakunyuzaho. Kereka yureka biriya bisura uri kurasoroma. Ibisura birantunze. Rata warangije. Kariya kagabo wangira kabyutse ku nkari z'akadobo two mu gitondo, niyo mpamvu kari kunyerera mu kanwa. Iwanyu nakubwiye ngo muri amasani. Oya, nta kuntu waba ucecetse gakeya uyu nguyu akavuga. Okay. None si wowe uzadufasha. Weho rata icyifuzo cyawe. Mukeze cyane ni mukaba. Serbo rewe kubitwa nize kugutabara. Oya ntabwo umuyobozi se ntabwo ndi kubatuka. Oya ntutse. Dushaka kweguza ukarenga mu bisheke. Ntariko icyifuzo cyawe turibuze kukigera weho. Ye icyifuzo cyanjye. Abayobozi mwajya kudukorera ubuvugizi ku bayobozi bakuru. Ahubwo numva waba umuyobozi. Ingo cyarabishoboye cya. Uyu muhungu arabishoboye. Ariko buretse mwicare. Ntabwo cyari cyara yo gutora. Warebye n'ukuntu uko afata abaturage. This man. Ye icyifuzo cyanjye navugaga nti mwakagombye kujya mu nzego zo hejuru zibishoboye bakatuvuganira bakadushakira uko twakiteza imbere, bakaduhangira nk'imirimo cyangwa se bakajya baraduha akazi tugakora natwe tukihangira imirimo. Hanjye mfite umushinga wo korora inkoko ariko nabuze uwampa inkunga. Ufite umushinga wo korora inkoko? Nta kintu burya ni igiki. Wowe ufite uwuhe mushinga? Umushinga wo korora intama. Ufite uwuhe mushinga? Wo korora inka. Kandi byaraga buri munsi sha. Ndiko n'ibizererezi byeya. Wowe nzanagusumbya ubukera. Ubwo ntaribi. Jewe umushinga wanjye sinakubwiye ko ari ugucunga ino ngubwire sha. Si wo gukeza gutya. Oya baravugaga bagakora gutya. Baravugaga inana aya none se ko wagiforomata mbese. Sindababwiye ko ngiye umushinga afite ari wo kujya njya kubasengera. Uriya siwo tuzagira umuyobozi dore bakagira nka uyu nguyu ariko yaba umuyobozi. Uwo gukeza ntawe mwawushigikiye. Umushinga wo gukeza ntawe mwawushigikiye. Uko ni umuraya. Umushinga wo gukeza uko ni umuraya. Mutuze mbabwire nzabajyana muri sitidiyo sibyo? Umuyobozi muzima aho kugira ngo atange igitekerezo ni igitekerezo cyo kwirirwa babyina bari kubyina se babayageza mu kabari. Reba nk'urubyiruko rwawe mutuye uyu musita rwose namuciye mudavuze rwose koko natwe tugiye kuja mu nzego zo hejuru tubabwire badukorere ubuvugizi. Nzababwire maze rero n'umushinga wanjye wo gukeza ntibazawibagirwa. Oya aho nabyo bizaza ariko bo ndabashimiye bwitabane namwe. Yego ariko uriya mukobwa navuze yavuze ibitekerezo atanga bari tuzamuvuganira nk'abaturage. Arabishoboye. Ntabyo nshoboye. Ariko wangurube kweki batakubwiye ngo woze kubize kuvuga ibintu byo mujyana wa nk'ingurube koko reba ahangaha baravugishije ukuri. Wowe ushaka gukora uburaya bwo kubyina. Ndetse nyine uriya mukobwa si mwiza mureke.